Umukobwa nakunze nkikubona, ufite ubwiza buhumuriza abarebyi, umutima wanjye umpatiriza kugukunda, tekereza ko ufite izahabu n'ifeza n'amafaranga yabuze kibara, ndeba mu maso gusa nkubarire, nkubarire amagana yose ntunze, bityo ndebe ko utankunda, kandi uw'abandi sininginga. Ndumiwe koko! Ifeza n'izahabu, amafaranga atagira kibara, njye sinje kubarura imitungo ufite. Ndeba neza mu maso unyitegereze. Sindikirira mu mbongo narumbiye iwacu, sindi indara irara aho ibonye ngo nkunde ndonke, iyo ndoro undebana n'iyo ndeshyo, nta bitekerezo sinagukundira ko unkunda. Sinagukundira ibyo ufite kuko ibyo birashira bikayenga. Nakubonaga indeshyo nkayinganya ubwenge, gusa ndabona ntabwo, ubanza nibeshye. Ngaho da! Ibi se kandi bibaye gutukana? Ko nagutumijeho ngo duhuze, nkutembereze aho utazi kandi utigeze, ngo nkunezeze bikurenge unkundire icyo, ubanza utazi imbaraga z'amafaranga. We twubahane musore! Ibi umbwira byose ni amareshyamugeni, ibi mudusezeranya birangira bibaye umugani, bigasoza dusa nk'abavuye mu nzozi, bikatwica inzozi zacu, ejo hazaza hacu tukahangiza, tugasigara turirira mu myotsi ngo dukurikiye ifeza n'izahabu n'amafaranga atagira ingano, kandi nibyo biduhombya bitagira ingano. Kandi ndaha ngo mpoze ayo marira, ese wibagiwe ko ugira amaganya? Humura tuza sinagutenguha, njye ntacyo ntafite naguha, aho ngeze ibibazo birahunga, wimunga rwose biramunga, ese ko umungira umutima, aho ntushaka kuneza ayo marira? Iturize yewe, iyo waca yose ntitwahura, iyo watega yose ntiyamfata, ayo warasa yose arampusha, erega sindi wa mukobwa ushiturwa n'ibigezweho, nkisanisha n'ibigezweho, ngo nirwo rwego rugezweho, singiye kuba imbwa yiba, nari ingwa yera. Njye nakuze nubaha ababyeyi, nubahiriza impanuro zabo, mbasezeranya ibyiza batazabona ahandi, none uraje ngo byose mbihindure ubusa? Mbiswama, njye ntabwo ari uko nteye. Ibi rwose ndabona ari umwanda, ubundi ubu nakuyobeyeho ne, ko unteye agahinda nzicuza, kandi nari umugabo uhamye, urumva ngo uranyumvira ubusa? Musore rwose kangukurira inzira ku murima, burya ngo uwanga amazimwe abandwa ahabona, njye sinshobora gukundana nawe ngo ni uko ufite ibya mirenge, witwaza ubwo bushongore n'igituza, rwose uyoboze inzira yakuzanye, njye sindi kumwe nawe.